naje kubona ameze nk'umuntu wahungabanye bitewe ku rugo biturutse ku rugo niko nabibona iyo mugenzuye nsanga afite ikibazo yagize cy'urugo nsanga afite ikibazo yagize cy'urushako noneho we nk'umuntu uzi kuvuga wari ufite ivuga butumwa abyuririraho warabitangaza impamvu tutabonye umugabo we nuko hari umugabo ataramenyera ibintu byivuga butumwa ariko ahangaha wenda nabo ndibuze kwemeranya nawe impamvu ntari bwemeranya nawe urayizi nuko hari nk'ikigisho yigize kwigisha atanga mu rugero ari kuvuga abana bari yararimo avuga ati hari bana bari baba mu rungo ati nabari agende yipimishe sida narangiza aze yanga kukubwira ubwo twaba tugiye ndamutse nemeranyije nawe naba nemeranyije nu byaba bishatse kuvuga ko hagati ya mama Charlene na papa Charlene hari mu umwe wa urwaye sida akaba yarabihishunde umbwiye ngo yigishaga amaranga mutima ye bahaye ikaze bakunzi bacu nshuti twavuga ngo nshuti abakristo twavuga ngo nshuti z'umusaraba abayisilamu alhamdulillahi rabbil alamin hanyuma abakristo yeza kuzwe abantu mwese mudukurikira muri hirya no hino mu mpande nye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda yaba bari mu mpande nye z'igihugu cy'u Rwanda bari hanze y'igihugu ubwo twavuga ibihugu duhana imbibi mu majyaruguru mu majyepfo mu burasirazuba n'uburengerazuba aho hose turabasuhuje cyane kandi tuzi neza ko hari abadukurikira bari hirya no hino ku migabane itandukanye y'isi yacu abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika turabasuhuje cyane abari muri Canada turabasuhuje cyane namwe muri mu Bubiligi mu Bufaransa Australia muri Aziya mu Bushinwa tujya tubona abantu bari hirya no hino ku isi baduha feedback batubwira bati turabakurikira kandi ibiganiro byanyu turabikunda ibyo rero turabibashimira cyane muri abantu babagabo kandi Imana igikomeza baho umugisha ku byo mukora burya hari ikintu mukora muzi ngo ni gitoya ariko kiba gifite agaciro cyane ku cyane cyane kuba mu gikorera mwe rero mwamaje kwiyandikisha mugakora subscribe hari inyungu zihari zo ku ekonomiza mega mukoresha mujya gushakisha ngo mubavu TV online ngo ibiganiro byakozwe mwakumva wenda hari nk'umuntu kubwira ati wabonye ikintu mubavu watangaje ukajya kwiguri gushakisha kandi buriya warakoze subscribe babyoroshye no gukora gusa twe duhita tugukomanja twavuga ngo kango kadore twahageze twashize ikiganiro abatarabikora rero ni mu bikore mugire vuba vuba kugira ngo tubashe kubaha amakuru natwe twishimye tuzi neza ko dukorera abantu kandi nubundi dukora ku bwanyu duhari ku bwanyu ni inkunga mudutera rwose ziradufasha cyane nkuko rero muri kubibona kuri kamera y'umuvu TV online turi kumwe na pasteri ni reverenti atwibwire yongera bibwire ndabizi ko maje kumumenya ariko reka abasuhuze hanyuma niturangiza tuganire ku ngingo zitandukanye cyane cyane zireba umurimo w'Imana ndetse no mu buzima busanzwe mbere y'uko umuntu abo mu Kristo wabanza no kuba umunyarwanda ibyo byose birajyanirana soza abadukurikira muri kano kanya ya ndabashuhuje bene data abavandimwe abo tuvuga ururimi rumwe abo duhuje igihugu abo duhuje umubano abo duhuje kuba umubiri umwe kuba urugingo rwa Kristo ndabashuhuje mu izina rya Yesu umugaragu w'Imana kandi umuvandimwe Rwema Fidele Ninzi niwe muvugana arabaramukije Imana ihabwe icyubahiro nizere ko rero kubadukurikiranye mu muhaye namwe ikaze murakaza neza rero mu kiganiro tugiye kugirana na Rwema Ninzi Fidele tugiye kugirana ikiganiro rero ariko kirarebana cyane n'ibintu na actuality amakuru atandukanye hirya no hino nagira ngo wenda tubanze dutangirire ku makuru arimo avugwa cyane kuri muri iyi minsi cyane cyane mu iyobokamana cyangwa se muri gospel hari abavuga butumwa bamaze iminsi bari kugarukaho cyane twavuga nk'umuvuga butumwa witwa Mama Charlene waramwumvisha ubundi uramuzi Mama Charlene uyu ukunda kuvuga ibintu by'ingo yego niwe uwo mupaniko tahari yego eh ndamuzi hari ikintu z'umuziho ya ngira ngo hashize nk'umwaka cyangwa se hafi umwaka n'igice cyangwa ibiri mumenye kuko yari igaragaje mu bitangazamakuru cyane nkamubona ariko nkabona ari umugore ufimeze nk'ufite ikibazo cy'urugo ngira ngo sinzi nabonye ameze nk'umuntu ufite ikibazo cy'umuryango we afite nk'igikomere cy'urugo niba rutamurira mugendekeye neza niba tarabonye y'ubuki nk'uko abantu benshi bakunda gushaka bavuga ngo ni ubuki bagiye mu buki mu mata bikamunanira
naje kubona meze nk'umuntu wahungabanye bitewe ku rugo biturutse ku rugo niko nabibona ya ngira ngo muri iminsi ni nabwo hari byagaragaye neza aho umugabo we yagiye mu bitangazamakuru bitandukanye atanga ubuhamya bw'ukuntu hari ibintu yari yaragiye avuga mu ma interview atandukanye cyangwa se ari no kwigisha kuko hari nibyo avugiye mu rusengero hagati mu rusengero umugabo rero yaje kugaragara abinyomoza hari nkaho yavuze ati ntago yigizamo cyabe ni henese habe ni nkoko ati ntago yankoye umugabo yaje agaragaza avuga ati dore urupapuro namukoreho nubwo hari ababigizeho dute bakavuga batari ko se papa Charlene we igihe cyose yavugiye yaba yari yicaye gutyo gusa azi neza ko umugore avuga ko atamukoye akaza mu itangazamakuru azi neza ko ataje mu itangazamakuru ati urwo rupapuro rwo ntiyaruhimba ariko agataho ngo kubera ko nta kintu ibyo ari ibyo tubona wenda we yagerageje kugaragaza ikimenyetso ikizibiti cyagaragaza ko koko yanamukoye ntabwo twigize twumva wenda mama Charlene navuga ati ngaho muzabaze uwo yavuze yahaye inkwano byoze ngo tureke koko kwari mikinyoma twese twibaza ibi bintu abavuga butumwa bavuga imbere y'iteraniro muvugira imbere y'iteraniro ubundi mamuzi neza ko abantu bari imbere yanyu harimo nabashobora gukora ubusesenguzi ibintu mamwavuze bacirijwe ariko bazi neza ko hagomba no kubaho umwuka wo kugenzura banabitekereza abakristo iyo mubahagaze imbere ya ngira ngo ijambo ry'Imana uko rivuga riravuga ngo ubwoko bwanjye buzize kutamenya ubwoko bwanjye burimbutse buzira kutamenya cyangwa se kutagira ubwenge navuga ngo mwene data mu Kristo muvandimwe mushumba muvuga butumwa iyo hagaze imbere y'abantu barenze umwe barenze babiri buri muntu wese habaho icyo bita analyse aranalize icyo urimo kuvuga abenshi rero babahanga arakugenzura agatangirira kuri nuza yawe uko wamanutse ikigisho cyawe agenda yanalize waza kurangiza agatera konkrizio niko abahanga bamera donc ndashaka kukubwira ko ikintu cyose ujya kwigisha banzu kigenzure nibiba ngombwa unandike kuko abantu wicaye imbere ni abahanga bakurusha ubwenge harimo abadogiteri urimo kwigisha kandi wowe uri orevo uri senior uri barahari none wikindi ugiye mwitangazamakuru iri tangazamakuru ririrukanka girihuta cyane ngira ngo mama Charlene njya kumumenya namumenye ku kantu kigeze gusirikira akavuga ngo nibyuma nibyuki ngo biri muri ngo niko wa musorewe ngo urinda kurinda uryama ngo wipfumba wikubye nk'ipine ry'imodoka ngo nibyuma nibyuki biri muri uyu mujyi wa Kigali ngira ngo niba ari mu mujyi wa Kigali yavuga gasimbiza naho nakamenye yarazengurutse ndatinya hari naho nakabonye muri groupe y'amasengesho tubamo abarimo kuvuga bati se n'uyu na wari marabwiriza ariko twaje gusanga wenda ikigisho cyari cyatambutse icyo yavugaga aho simpagira natangiye kumureba ndetse n'umufasha wanje aza kumbaza atari ko akajya nkajya mbona mu mashini ya cyangwa kuri telefone arimo kumureba ndangije ndamubwira ntari ko uyu mubyeyi uyu mama Charlene ashobora kuba yaragize ihungabana ry'urugo kuko ntabwo nabitindaho simuzi neza muzi mwivuga butumwa ariko iyo mugenzuye nsanga afite ikibazo yagize cy'urugo nsanga afite ikibazo yagize cy'urushako urugo rukamubera rubi iyo tuvuze urugo rukaba rubi ntabwo nshatse kumushinza kwenda ariwe mubi cyangwa se umugabo we byanga bikunda hari akantu kaje noneho we nk'umuntu uzi kuvuga wari ufite ivuga butumwa abyuririraho warabitangaza impamvu tutabonye umugabo we nuko hari umugabo ataramenyera ibintu byivuga butumwa ariko naravugaga nti igihe nabwiraga n'umugore meme nabo twaganiraga abakozi b'Imana nabwiraga nti mu gihe mama Charlene umugabo we yabonetse ibintu yavuze byose bizasenyuka bizasenyuka nuko nababwiraga rero ndagira ngo tunabakangurire iyo uhagaze imbere y'ubwoko bw'Imana yewe sinaba umuntu wese uhagarara imbere y'aba kuba ufite inshingano z'uguhagarara imbere y'abantu niba nta kuru babwira kureke
nta uri bugufunje kuko nta kutababwiye uko bireke ihagararira ubireke nibi byo kuvuga byihorere sigatemba turimo gukina hari yiri imbere y'abantu sigatemba yakujyanye nibura ugire gututembagare cyangwa ukine cyangwa sucira n'uje aba no ndagira ngo nkubwire ko icyo kintu nicyo nabonye mama Charlene ashobora kuba afite ariko aha ngaha wenda nabo ndibuze kwemeranya nawe impamvu ntari bwemeranya nawe urayizi nuko hari nk'iki gicyo yigeze kwigisha atanga mu rugero ari kuvuga abana bari yararimo avuga ati hari bana bari baba mu rungo ati nabari agende yipimishe sida narangiza aze yanga kukubwira ubwo twaba tugiye ndamutse nemeranyije nawe naba nemeranyije byaba bishatse kuvuga ko hagati ya mama Charlene na papa Charlene hari mu umwe warwaye sida akaba yarabihishunde umbwiye ngo yigishaga amaranga mutima ye icyo kigisho nange narakibonye higiraho confusion higiraho doute ariko mu bigaragara hari ikintu nange nkuko nakubwiye ntabwo naguhakaniye mama Charlene afite ikibazo mu rugo rwe by the way twaranabimenye ko burya divorushije twaje kubimenya mu nkuru iherutse gutambuka y'umugabo we iratambuka mu binyamakuru irasirikira abantu bose bati ni murebe wa muvuga butumwa ni murebe uko byamugendekeye so mama Charlene n'umutware wawe amusore manira hari maniza komora uruguma ariko turi mu itangazamakuru turimo turimo turareba kandi tuze no kugera ku muti tuze no kugera ku mwanzuro mwiza ntabwo ndi hano gusenya mama Charlene no ariko ndashaka kuvuga burya agahinda k'inkoko kamenywa n'inkike yatoreyemo karitsiye burya urimo niyimenya ngo uyu muntu ibyavuga n'ukuri cyangwa se ibyavuga ntabwo ari ukuri iyo turebye mwarimo burya wigisha abantu azi ngo umwana warunaka iwabo bararwana cyangwa se azi umwana warunaka iwabo bameze batyo donc urugo ruri bienetre urugo ruri rumeze neza mwarimo iyo yigisha umwana ararumenya n'urugo rurara rurwana wa mwana ubona ku ishuri afite ayiga bogisa ukagira ngo ni umubogisa harimo arashaka gutera ingoma arimo arashaka kugira gute buryo urya mwana amaherezo buryo wabo nabo baba bazikina nyina na se bari mu kuzirwa kurwana wa mwana ubona ceza ngira gute yidagadura yisirini buryo wabo naho birahaba donc behavior ya hariya mu rugo iwabo ni yajyana ku ishuri bara kuvuga ntago muteyibuye icyo kigisho narakibonye avuga kuri Nabali ariko avuga Nabali nabonaga afite ikintu arimo kwikururaho ariko akakijijisha akagitwara handi kandi nkakiboniwe analyse yanjye nuko nayibonaga nk'igiki icyo yavugaga kuri Nabali ngo cyane bari kikajya mu kabari ngo kikarya inuza kikagaruka donc nabonaga ko hari ikintu afite arimo guhisha ariko kiraho ngaho rero mu bugaragu bw'Imana ntabwo ndi hano gusesengura abakozi b'Imana uko bakora cyangwa se ibyo bakora niba ari byiza iyo ukomye urusyo ukoma n'ingasire urugo rwe turusengere dusengere bumwe n'ubwiyunge kuri bo ku rugo rwabo kuko bitanakomeretsa n'abana barabyaranye batazageza aho abana bakajya babona tubikina nk'agatemba ibyamama Charlene nta kamaro bitumariye reka twivugire ibindi twigire ku bindi twigire ku bindi wenda ibyo byari agaciye wowe kugira ngo turebe kuko uriya ni byiza no gutanga inama ntabwo twava kuri iki kintu tutabagiriye inama nubwo tutarabajyanama babo reka nkubwire mugaragu w'Imana hari ikintu ntajya ngira ubundi ndagira ngo mbabwire ndu mugaragu w'Imana umaze igihe nagiye mbona ingo nyinshi umuntu akaza kidagadura kitakuma akavuga hariya ukuntu bigenda akavuga hariya uko bimumereye iyo uciye urubanza rw'umwe byanga bikunda urarenganya ariko bari abantu iyo bazanye mu kibuga hari uwo nabwiraga nti ndagushaka akaza atazi ko umugore cyangwa umugabo turi kumwe nkababwira njyewe aha ni muri gacaca turashaka dusobanukirwe ibibazo by'urugo rwanyu ibyo yambwira nibyo cyangwa sibyo yo akambwira ahubwo uwa mbere nkamwanga kurusha uwanyuma havuga nti uyu muntu ibintu yari yarankizemo narakiriye naragize gute hari igihe umuntu azaka gusiga umwanda agasiga umwanda runaka bene data ndashaka kubabwira mujye mucukumbura iyo ucukumbuye ubasha kumenya ikintu impamvu y'icyo kibazo kiriho rero hari ingo mama Charlene naravugaga nti n'ubu ngubu ntabwo ikibazo cy'urugo rwabo keretse bo
keretse bwo niyo mpamvu nakubwiye nti tunabiveho ushaka abanzi babirateranya umugore n'umugabo itorero meme ndagira ngo ngabike ku kintu kimwe urimo kuvuga ni inama turashaka abantu bagire spiritual father spiritual mother nkuko bavuga ro model umuntu w'intangarugero w'intangarugero urumvishije donc iyo nitegereze nitegereje ibyigisho bye benshi nkunda kubabona kuri social media ariko ndamubona nkavuga nti uyu muntu nawe nta mubyeyi w'umwuka agira iyo ufite umubyeyi w'umwuka torero ba Kristo umubyeyi w'umwuka arakenewe no mu kazi kawe ubugomba kugira umuntu ureberaho w'icyitegereza ukavuga utariko uyu muntu namugisha inama nkamubaza nti mujya mumbona nagiye kwa musehe pastor esirampyisi ndumwe nkagenda nkamusanga nti nyamune amafoto yagiye atambuka ukabona napfukamye imbere ye kuko afite inararibonye kuko afite ubuhanga kuko afite inama yanjira rero iyo nitegereje uriya mubyeyi mbona nta mubyeyi wo mu mwuka yageze niba ari itorero ryamutereranye ntago mbizi niba ari itorero ryaramutereranye ryasengeramo nta nubwo nzi niba ari umupantikote cyangwa ari muri nyamuradepere okay mbona ryaramutereranye kuko ivuga butumwa ryarinze kugera hariya ukabona riravuga ku rugo aravuga ku rugo ubuzima bwe ni ibikomere by'urugo nta kindi rero ibyo bikomere bigomba kurangirira hariya mu itorero ijambo riravuga ngo niba bikuna tumira umwe tumira babiri babe batanu mwijye kuri kiriya kibazo niki kunanira jya mu mategeko dufite igihugu gifite inzego z'ubutabera jya mu mategeko bakugabanye bakubwire batigendere ca hariya nundage hariya nico nge nemera naho rero ibyo bira byavugwaga cyana bara kanatukana kageza naho atukana nabibonaga mpo nk'umuntu udafite umushumba iyo ufite umushumba ntabwo ukora kuriya hari ibintu tangaza ukageza cyangwa abashumba akakubwira ati uri muri akabya too much gabanya akariyo gake na feri ya ngira ngo wenda ubwo inama zo nibiba ngombwa baziye baziye natwegera tuzazimubwira rwose abakenere mama Charlene icyo ngusaba n'urugo rwawe ni mushaka ababyeyi bo mu mwuka umubyeyi wo mu mwuka uramwaturira niyo wabo warasambanye ukamubwira uti narasambanye mushumba mbabarira nsabira imbabazi ku Mana niba yo waba waragize gutura genda imbabazi z'Imana zihoraho umuntu akagusabira imbabazi muvuge ibintu byanyu mwakoze niba mwarashwanye mu rugo rwanyu ntabwo ari ngombwa gutangaza amakuru isi yose imenye ibikomere byanyu ubusi cyanjye kutakiza hagikomere cy'urwo rugo mfite ariko umuntu abafite ubuzima bwe urugendo chapitre y'ubuzima bwa bari nini ibihari ubuzima bw'umuntu yabwandikaho igitabo ariko ntabwo ari ngombwa ngo uje kwitaranga nari iki ngiki nari iki niki no ushaka imana irashaka abantu bakure mu mwuka dufite abantu bihamwe hari abantu bo tubona bibiri tubwira abantu buri inkike reka nje mu ijambo ry'Imana baciye mu madirishya harabaciye mu madirishya mu makosi tara harabaciye mu nuza hariya muri bagasesera muri sarogari bagaseseramo mpaka bageze mu nzu haraburiye basose abo bose rero ni bariya batagira abashumba batagira abagira gute ababyeyi bo mu mwuka iyo ufite umubyeyi wo mu mwuka akurarira ijoro gusengera iyo ufite umubyeyi wo mu mwuka akumanikira amaboko akamanika amaboko ku bwawe akakubwira ati mwana wanjye iki kintu wigikora kizakugiraho ingaruka cyangwa se kiragaragaza ubuzima ubayemo Yesu ashimwe ndashaka gukangurira abantu bose bo tubona hariho twigeze guhurira mu muhanda arimo kuvuga ndamubwira nti ariko ngwino tuganire hari ibyo namuhuguye ndamubwira nti ngwino ngo uhugure Yesu ashimwe cyane dukwiye kugira ababye spiritual mother spiritual father umu mama wo mu mwuka cyangwa umupapa wo mu mwuka yes abo bantu barakenewe waba utafite ukagira na role model ukavuga uti this is my role model this woman this man this ready uyu niwe papa wa mama wanjye role model wanjye icyo ngiye gukora mwigiraho hari ibitabo dufite mujye munasoma amufaransa aravuze ngo city n'ri pas tais-toi Niba udasoma ceceka niba udasoma uvuga ibyo ukurahe niba udasoma utanga history ukuyeye irifo gusoma irifo kugira ngo tumenye ducukumbure jambo riravuga ngo tuzamenye ukuri ukuri rero tuzakumenya si mu kabari muri bibiliya imuhengeri ya ngira ngo wenda iyo ngingo yo tureka tuyiveho tuyireke ariko reka turebe no ku bindi
bikorwa bitandukanye birimo na politike turebe wenda ku kigendanye ubu ngo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari gutegura amatora ya Perezida wa Repubulika kuri ubu ngubu uyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni Donald Trump numukristo twamubonye apfukamye abapasteri barimo bamusengera umupresebuteriyene ariko ndagira ngo utubwire nkawe abenshi hari n'abatamuvugaho rumwe bavuga bati Trump ntago tumwemera arahubuka avuga ibintu bidasobanutse agira ati hari ibintu byinshi bamuvugaho kandi bitari byiza ariko kandi hari n'abamushima iyo turebye rero muri uwo bari kwiyamamaza ngo ni Biden Joe Biden iwe bahanganye kuri ubu ngubu no mu yurebye ku matora akorerwa ku bitangazamakuru bitandukanye ubu nabona yuko amurusha muri ibi bibishye ubundi Donald Trump wenda tutarajya muri ibyo ngo twinjiremo neza Donald Trump umufata uti reka nkubwire nigeze ni ijambo mvuga kenshi ndavuga ngo nta butegetsi nta bwami butava kuki kuwiteka niko ijambo Imana ritubwira rikongerera kanatubwira mu migani ngira ngo ntuzatuka umutware cyangwa se ntuzatuke umwami ngo kuko ikiguruka cyaguruka niryo jambo niko bibiliya ivuga mu migani ngo kuko ne n'umugaragu wo mu nzu yawe yakumva iryo jambo akaritwara ndagira ngo mvuge iri jambo ubwami bwose buva kuma hatazagira umuntu wibeshya ku bwami Farawo yashyizweho n'Imana, Dawida ashyirwaho n'Imana, ba Hezekiya bashyirwaho n'Imana, bande bose bashyirwaho do buri buhawuri na Sawuli ashyirwaho n'Imana kubwa impamvu. Imana ishyiraho umuyobozi kubwa impamvu. Do Imana ireba kure kurusha wowe ukureba. Ushobora wowe kubukeneye ko wenda umuntu yavuze ati ndarya umuceri ni wateka kuko afite ndarya salade ni yari burye ariko Imana yo ikora ikinyuranye n'icyo ushobora kubutekereza niyo mpamvu abantu benshi bibeshya ku bwami ariko isomye bibiliya ikubwira ubwami bwari bwo bushyirwaho n'Imana bube bunyuze mu nzira yiwemera bube bunyuze mu nzira utemera ubwo bwami bwashyizweho n'Imana kandi yabwemeye rero kugira ngo umuntu ajya kujya kuvunika avuga ngo Trump arahubuka Trump agira ate ahurirenganya njya gusobanukirwa uyu mugabo reka mbanze mvuge ko ndi n'umufani we burya se Donald Trump ndi umufana we kuko nsengera igihugu cyanjye ndanamukunda ndashaka kuvuga iri jambo kugira ngo mumenye hari hachi yagiye kwiyamamaza amaze nk'imyaka 5 nsomye igitabo cye cyitwa Think Big nongera nsomye igitabo cye mfite ibitabo bya bibiri mu rugo hari n'ikindi ngo Think Like a Billionaire tekereza nka miliyaridere tekereza nk'umu miliyoni nk'umuherwe ibyo bitabo ndabisoma nkomeza kubisoma biranyubaka biranyenspira mfite inspiration ivuye kuri we ndeba uburyo cy'umuntu ashobora gutegura umushinga we ndeba uburyo cy'umuntu ashobora kuva hasi from nothing to something from zero to hero ndeba uyu mugabo ndamukurikirana ndeba amateka ye ngiye kumva muri inuza muri politique mbona ngo aje kwiyamamaza twarabirebye cyane cyane ubona ko amatora ya Amerika ubona ko abafitemo udukorya abafitemo ibi abantu benshi barayashakisha kuyamenya abashushye cyane noneho njyewe ni muhira n'umudamu mudamu yafanaga Hillary Clinton ayamufana avuga ati uyu muntu wenda sinzi ibyo akurikizaga ashobora kuvuga ati umwari nako ni umutegarugori turamufana ariko nje nkamubwira ntariko byanga bikunda uyu mugabo azatsinda Yesu ashimwe cyane uyu mugabo azatsinda nkomeza kumufana nkomeza no kumusengera yufana n'umuntu uranamusengera by the way nkamusengera nkavuga uyu mugabo nasomye muri ibi bitabo narebye muri ibi bitabo bye uyu mugabo afite icyo ashobora kumarira isi uyu mugabo ni umuhanga afite uko yubatse za companies na n'uyu munsi yugiye muri Amerika ukazibona ukabona amazu ye ukabona ibitangaza afite uravuga uti uyu mugabo hari ukuntu yarakoze none wakumva ko wabihuza na politiki wakumva ngo agiye kuyobora igihugu nacyo kigihangange ukavuga uti uyu mugabo hari ikintu azakigeza iyo ukurikiranye usanga kunoza kuri Barack Obama
nawe yaguye yoboye neza ariko noneho ugasanga hari ikintu cy'ubushomeri cyaravugwaga ijwi rya Amerika rivuga ibintu byabo neza nkunda kuyumva ijwi rya Amerika numva ijwi rya Amerika cyane nkumva ndeba n'ibinyamakuru mpuzamahanga nkareba ko yavuyeho hariho ubushomeri ariko Trump mu byo yijeje abantu arimo kwiyamamaza yaravuze ko azakereya imirimo azarema imirimo itarigeze kuremwa n'undi wese muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabigezeho uyu munsi abanyamerika bari bize mu kazi nta bushomeri buhari iyo analyse irahari mu bisomeri code zirahari bari mu kazi buri muntu wese ari bize rero kuvuga ngo abantu bavuga ngo arahubuka uriya ni umukire iyo umuntu ari umukire afite uko ayobo afite uko akora ntabwo ashaka kuvuga ngo runaka azanyobora runaka azangirina no icyo wareba uriya ni businessman afite business afite iterambere muri we afite iterambere ameze nk'uwari nyoye mu mashereka arimo arashaka icyerekezo afite aragifite kandi ndagira ngo mbwire umuntu uvuga ngo arahubuka nawe hari umwanya ushobora kurega kugeraho bikaba ngombwa kufata icyemezo gikari hanyuma kuri ubu ngubu se urabona birerekeza ararongera ayobora Amerika ntazatsinda bazatsinda zayo bigaragara hari mu bigenda bikorwa hari ngira ngo ni Washington Post iherutse gutangaza igaragaza ko John Biden afite 40 none se nakunyuze muryo uvuga mbere bo byari bimeze bite ubu mbere nibwo byari bikomeye kurusha ubu ngubu uko tubona ubu ngubu wenda afite n'ibyo agaragaza yakoze ariko mbere baravugaga nta nikije bakavuga hagakurwa ibintu byinshi cyane ko wanabonaga cyane ni wari uriho yarashyigikiye uri Hillary Clinton ashyigikiye barimo guhangana wabonaga ariho hari impact ikomeye hari ikintu gikomeye cyane cyatuma adahitamo mu bururu so ariko noneho uyu munsi afite ibyo yakoze afite ibyo mu bihangange afite urukuta bavugaga rwameze yararwubatse afite ibintu ababwira afite ako kazi kagezweho rero iyo mureba iyo mboni by'abantu bavuga hari freedom free speech umuntu avuga icyo ashaka kuvuga igitekerezo ashaka kugaragaza kandi iyo turi hariya reka tunavuga ibi iyo abantu bari mu guhangana hari haba hari amafaranga menshi mu binyamakuru hari igihe umuntu ashobora kuvuga ati hano twashyira miliyoni zinga z'amadolari wenda zizadufasha kugira gute donko ariko ibyo bigaragarira kugira ngo abantu berekane urukundo rw'uwabayoboraga bigaragarira mu matora kamara mpaka ni mu kwa 11 ngira ngo ariko zatsinda ubona ari iki si yakugira ariko ubundi kuri Donald Trump kuko hariho nk'ibintu yagiye avuga wa mugani hariho nk'imvugo yagiye akoresha zagiye zitavugaho rumwe tuvuge nk'urugero rw'imvugo yakoresheje avuga ngo abanyafurika mu misara urumva ni ibintu bitagiye byakirwa n'abanyafurika ugasanga barabitindaho ugasanga ntibabivugaho rumwe wenda sindi bumuvugire nta n'igitekerezo cyanjye nshaka gutanga naho ngaho wenda afite impamvu yabivuze afite sansi yarabibonyemo wenda tuta kwanariza bitewe n'impamvu ushobora kwanariza ukavuga uti reka mbire iki iyo urebye Somalia iyo urebye ibihugu bimwe na bimwe birimo intambara bihoramo intambara uyu munsi ikibazo cya Sudani yepfo ubirebye we wavuga ngo iki uyu munsi urebye inzara ireba muri Afurika ubirebye we wavuga iki uyu munsi urebye amakimbirane duhorana wowe wavuga iki Boko Haram yirirwa ruguririya wowe wavuga iki iyo urebye hari ibintu by'akajagari wenda nuko iya nibura yaza kuvuga akajagari icyo cyo nibura nanjye cyari kumvikana neza noneho tukabona n'uburyo tugisesengura ariko yavuze ibyo ntabwo mbize ntabwo nshaka kukivugaho igitekerezo ariko nibura yavuga akajagari ko turakabona hari n'ibiri kuba muri Mali ibyiri muri Mali ibiki rero Afurika tewo ikeneye imana abanyafurika bakeneye kumenya imana pana rya ngombe bakeneye kumenya imana itanga amahoro bakeneye kumenya imana itanga ubuzima bakeneye kumenya imana kuri hejuru ya byose abanyafurika bene data nimumenye ngo hejuru yanyu hari imana nimumenye ngo hari imana itanga amahoro aba ariyo mwisunga nimume intwaro ntabwo zose zitanga amahoro zirayangiza zirayakomeretsa nimumenye ngo ubumwe n'ubwiyunge nimumenye ngo urukundo nirwo rutanga amahoro
kugeza ubwo abayobozi b'ibihugu bikomeye bihambaye batuvuga kuri iyi bafite impamvu bafite impamvu ntabwo twabishidikanye niba umuntu akariho karavugwa hari abavuga bati nubundi Afrika iracyakeneye gukoronizwa nk'indi myaka nka 50 ubundi se ubusengera ngo binariho biranakorwa ikintu kizakiza Afrika tewe no gukundana nkora mbivuga abanyafrika ntidukundana ni kenshi ryo jwi ryange rirabivuga no mu nsengero turi hariya turimo kwigisha usanga mu rusengero pastor na assistant pastor niba vuga rumwe barangana umwe mutega umutego hati agatega kana kagakobwa tuzagenda umujye imbere urebe ko wamugusha mucya imagine ari mu rusengero bose ngo bakore hari genja nibaza ariko imana bakorera n'ijuru bakorera n'iryi wacu hano mu gihugu njya numva ngo hari ijuru rya kamonyi ngo hari n'ijuru rya hehe hari amajuru ngo ngaha aba muri iki gihugu tujya twumva tukibaza n'iryo bako n'iryo bakorera cyangwa n'iryahe niba ari ijuru ritangwa n'imana ritazaba minduru ritazaba mindwara n'intambara ntaryo muzabona waratsimana ikirwanirira mwene so niba umwanga agenda nawe ujye gufungura umuryango leta irakwemerera gufungura umuryango ushingiye ku myemerere irakwemerera nawe ujye kujya hariya ariko hari umugabo nkunda muri Bayibuli witwa Abrahamu Abrahamu Imana yaramuhamagaye ngo imuhamagarana na Ruti Ruti ngo nawe aramukurikira ati nyamuna tugende ngo bageze hariya buri muntu wese yagiye afite namashyo y'inka amashyo y'intama amashyo y'ingamiya amashyo y'iki y'imbarashi baragenda imbarasi zuriya zikajya kunywera hariya imbarasi zundi zikajya kunywera hariya ngo noneho ngo bagirana amakimbirane makimbirane saa y'akakanya ariko Abrahamu ndamukunda mukundira iki yabaye umuntu ureba kure who looks beyond the ordinary areba kure arareba aravuga atari kuyu ni mwene da ni mwana wa ni mwene na maraso yanjye uyu muntu reka mugire gute reka ndebe uburyo kidatandukana nawe batongana abashumba banatongana aramubwira ati nya mwene da nuhitamo kugira uburengerazuba nge ndigira iburasirazuba kugira ngo tugire amahoro nuhitamo kujya amajyepfo nge ndigira amajyaruguru nuhitamo kureba ku butaka bunetereye ntabwo ndi mu byita nge we ndajya kubwa ubutayu ariko ikintu kigoye ni amahoro mbona amahoro kandi dusigarane wa bwa bumwe bw'uko dufite icyo dupfana bw'uko icyo duhuriyeho kiruta icyo dupfa icyo dupfana kiruta icyo dupfa urumvishije rero ndashaka kubwira abantu ingorane ziri muri Afurika natwe twazigize mu ruhare n'abayobozi b'amadini mwazigize mu ruhare n'abavuga butumwa mwazigize mu ruhare sanga umuvuga butumwa kugira ngo oh yumve ko akomeye tagura ikimodoka kigitangaza kivuye muri Amerika imodoka y'inyamerika agendemo hagaramye agangamye yegamye bati ni igitangaza kandi yibagiwe ko havuka nta shuri ry'incuke rihari nta shuri ry'ikiri hari nja mbibabwira ese huvuka nibura hari ibipiti by'amapoto y'amashanyarazi nk'icumi wahaguze ubijyanayo bene wanyu abana mu gace kurimo bakaba barimo kwiga neza cyangwa se pipitere intebe waguriye ikigo cy'ishuri bakaba bavuga bati nibura twicaye neza kubera runaka impamvu abantu baza hari indirimbo ijya ivuga mu matorero barivuga ngo mbese Imana n'abantu bazakwibukira kuki hari abantu bazapfa bakazima kuko nta kintu bakwibukira ariko iyo upfuye hari ibikorwa bisigara bivuga biti nyamuneka tabita yarapfuye amaze gupfa abantu makanzu bati yaratudodeye abana b'impfubyi bati dore yaratudodeye twanyoye amata ku bw'uyu muntu twagize gutya dore yaraturagije nka dore yatugize ari abantu bakamani bagahaguruka bagahagarara urumvishije